Komera bihemuwe. Yego mucunyi. Niko bimeze, nibyo byanyigeje, azambera umubavu umutima. Amakuru y'iminsi? Amakuru y'iminsi ni meza. Ariko noneho umaze kuba urusaza, uzi ko nakurenga? Umaze kuba urusaza Burya, ubu ntacyo. Ngiye kundenga, maje gusaza nyine. Ese wari ukugira ngo ngume ndi umusore? Yego, wabaye umusaza. Uzi njye nkweruka nawe uri umusaza, ariko utari umusaza cyane cyane cyane. None burira uracyashobora kuragira ingurube zawe? Mbese akazi wakoze wakwibagiwe? Komera muzehe, ngaruka cyagiye ukiza kuduhingirira haruguru, tugituye haruguru mu misozi, ari wowe uza kuduhingira. Ijanye warijanye. Ariko kiriya gihe nari narakenye, ubu ngubu Uri umukire. ubu ngubu ubu nabaye injege. Neza ko ndikubona ari déchiré, ahubwo yeje niyo nabona déchiré yo mu kirere. Abandi bagira déchiré y'ipantaro, ewe none iyi ntabwo ari déchiré wallahi, ahubwo ni ugusaza bagiye mugura imyenda. Ariko se ubundi mujyaga iki? Ejo bundi wari uri agahinja, uhise undenga. Abana bo mu bakire twebwe ntabwo ibyo wabyishima. Ahubwo reka nkubaze, buriya nk'iyi myenda urindiye ngo bazaguhe notification ngo bakubwire ngo umukiriya wacu imyenda waguze irashaje, irashaje in real life? Ese iyi kari yo mu cyaro, ni ukugira ngo mbe nkamwe mu Dore njyewe uriya gutya, iyi myenda niyo muri karitsiye. Ninjya gusenga mpite nyikuramo nambarira imyenda imeze neza. Ubu njye ntabwo nakwambara indi myenda. Ariko nawe reka nkubwire, niba nkaho ufite nk'imigurube, nkaho upfuye, iriya ngurube ubundi zamara. Mbese nta bana nabyaye? Bari abana ko njye numva n'amakuru se ngo ntabwo ari wowe wababyaye. None ninde? Bariya ntabwo ari abawe. Inkingi zaza nkaho ubundi wabyara abana. Bariya abana ni beza, ntabwo basa nawe. Ndiba ukuntu se. Nahise bivuga ko ari umugore wanjye yagiye hanze. Uyu niyo yaje mu nzu, ahubwo bo bamusanga ahari. Nazo ni ngombwa bamusange hanze. Shana. Ahubwo reka nkubwire, ubundi wazanga bika ibwana, si twabanye neza bihe? Mbese niba twarabanye neza nk'uko wigiriye mu mujyi? Uyu mu mujyi, mu mujyi, ariko nta muntu uje wibagirwa biwawe. Uzanga biri ikibwana ni ukuri pe, umenye ikibwana kimwe cy'ingurube. Nuko njyewe umiki? Iki nzakwitura n'ikibwagura hajya, si ukubwagura, ni uguturaga. None nta buri kintu nguha? Oya sha. Cyangwa nzaguha agatelefone? Ahubwo turufonisha. Umpe ikibwana njyewe nguhe telefone. Ari na telefone ziba zifite n'amatoroshi. Izi telefone ifite itoroshi urayizi? Nitoroshi? Nyine ugatorosha niyo Niyo ari nijoro ubu nkatorosha. Niyo nta mayinite waba ufite ugatorosha ikemeye. Kata mwebwe muje, njye ntabwo agatelefone ukamuriza ikibwana kimwe. Ariko sha, kucyo nkinishaga? Ntuzi ariko umuvuga ngo Ikibwana kiguraga amafaranga 15,000. Izo cyo telefone yose zigura angahe? Mbese ziriya turufona ubundi namenya no kuyikoresha? Nayikwigisha rero, ntuzi nananirwa kuyikwigisha. Ariko namwe abantu bose mwigiza abarimu, ubu se buri wese azaba umwarimu? Ariko ikibazo abantu bo mu cyaro nkawe, nkaho ufite ingurube, reba nk'ibipira uburyo byacitse, ntabwo wagurisha n'ikibwana kimwe ngo ugure imyenda. Ahubwo niyo wagurishije ni ukugura urwagwa gusa, nawe mwaba ari. Ariko ingurube nzaja ndazirya nase ako kabenzi ko nari mbaga ngaherutse. Wowe wafata ingurube ukayirya n'ukuntu mbazi mwebwe, we ntabwo wayigurisha. Ahubwo wowe unayigurishije wakongera ukagura mw'indi mbwana ya kizungu, nimba ari imbwana ya kizungu. We ntabwo nkeka ko wowe wagurisha ngo ugure ikindi kintu. Nje ntagurisha se, none uzi ko njyaga ibivuye iwabo? No kundi inzu z'ubundi ugiye he? Nta ni mu ngurube zawe Nje ugiye? ngiye mu ngurube zanjye nyine. Ahubwo nari nibagiwe. Wanantingije. Ariko reka nkubwire bihe.